kugira ngo najye kubyo Melody avuze nta kintu kinini narenzaho turiteguye twiteguye gutaramira abanyarwanda neza twiteguye no kwishimana na RDB ku myaka 15 ishize habaho igikorwa cyo kwita izina ingagi ni ibintu byiza cyane cyane yuko biri mu nshingano zacu twese nk'abanyarwanda kurengera ibidukikije cyane cyane ingagi zacu. So kubijyanye no kuba tuzahurira kuri stage imwe na niyo ngira ngo ni ibisanzwe kuba duhura n'abahanzi benshi batandukanye tugahura kuri stage inshingano zacu twese no gushimisha abanyarwanda ngira ngo nicyo kingenzi kurusha ibindi. Murakoze. Navuze ngo bano bahanzi muzana abastar n'abahanzi bafite izina kandi turi muri gahunda ya Miss Rwanda na uburyo bazajya baza byibuza bakamara mukabahereza n'uwo mwanya bakavisitingaho ibice bitandukanye by'uburanga bw'u Rwanda. Urakoze cyane. Ikintu nagufasha wenda ni uko umuntu wese uje mu Rwanda tumuha amahirwe yo kubona ibi byinshi bishoboka mu Rwanda, ariko umutungo wa mbere cyane w'u Rwanda ni abantu. Tumuha amahirwe yo guhura n'abantu cyane cyane ku bahanzi. Iyo aje agataramana na bagenzi babo akaza akajya mu mbaga, muzabibona, akajya mu mbaga y'abantu baba bateraniye hariya aho twakorera igikorwa cya kwita izina. Nta byiza nkabyo. Kandi umuhanzi wese ndetse n'umuntu wese baba bita celebrities yaje hano cyangwa se undi muntu ari wese ukurikirwa n'abantu benshi nk'uko babivuze ku isi yose baraza benshi cyane. Niyo nuko wenda tuba dukoze press conference ariko baraza kandi bajya mu maparike yacu bagira igihe cyo gusabana n'abanyarwanda. Ibyo birahari rwose, amahirwe turayabaha kandi gahunda ya Visit Rwanda nk'uko babivuze. Icyifasha abantu ni ukubona u Rwanda mu ndorerwamo y'ibitaramo n'ibyiza gusa. Nkeka ko rero wabyumvise neza ko iyo tubikora muri iyo gahunda yo kubereka u Rwanda bikarangira rero ubwabo ari nabo bahisemo no kuza gusura. Iyo umuntu rero aje murabizi ko u Rwanda rugendwa, murabizi ko nta muzi ko iyo umuntu ashaka kuza mu Rwanda azaga bagafatira viza hariya ku kibuga, imbaraga zose cyangwa se ibintu byose byiza byatuma umuntu yaza mu Rwanda twabishyizeho. So facilite zirahari, facilitation ziba zihari. Na niyo nkeka ko n'umunsi azaza uzabibona n'umunsi wo kwita izina azaba hari, kandi nkeka ko uzi ko kwita izina ibera hafi ya parike, kandi azagira n'igihe nawe cyo gusura uko bizaba bimushobokera. Umuntu uramutumira ariko ntugenga gahunda ye, kandi yaje bavuga ngo iki arasugongera, niyaje agasugongera gato biranga akagaruka. Ni benshi cyane rero bagiye baza, niyo aje afite umwanya muto aragaruka, kandi turabakira tukabereka byose. Bakoze kibaza kubibona ariko cyane hari ikibazo abajije ngo cy'amatike ashobora kuba ari hejuru. Ya ku bijyanye n'amatike yo sinzi ko ibiciro biri hejuru kuko harimo imyanya y'3000, sinzi niba wari ubizi. Harimo amatike dufite imyanya y'3000, dufite imyanya y'10 na 25 na 50. Bivuga ngo rero buri munyarwanda aribona mu biciro, ushaka kujya muri 3 arabona ufitemo umwanya ujya muri 25, 10, 50. Ni ukuvuga ngo hose bigiye bigenekeranyije ku buryo ntekereza ko bitakabaye imbogamizi. Icyambere uvuze cy'ama collaboration, sinavuga ko ari ku ruhande rwanjye, ni mu mpande ebyiri z'umuhanzi tuba turimo turakorana. Buriya ni process, ntabwo nakubwira ngo ni ibintu bitari iyo bishatse cyangwa se iyo mutangiye mugahita murangiza. Hari amaproje mesa ari muri studio, abahanzi wenda barabizi gahunda ishobora kuba ihari ariko reka twakoreshe. Si ku ruhande rwanjye, hari igihe uri nk'umatuwa cyangwa se umakonseri, undi nawe afite gahunda, igihe uboneye akanya undi nawe akabone, ariko amaherezo birangira bibaye. So ntabwo ari ikintu kiri, ntabwo cyoroshye nk'uko abantu babitekereza. Ariko kuba byaratangiye gukorwa birakorwa, sinigeze ntangira itariki bizasohokeraho, ariko navuze ko bizasohoka. So ngira ngo icyo ngicyo wenda niko nagisubiza. Icya kabiri wabajije ni ntabwo ntibuka icya kabiri. Senyumva, okay. Senyumva na Timotra, namaze kuvugana na Lemuku tupankora indirimbo kimwe, kuko nashobora kubwira ngo izasohoka itariki cyangwa ukwezi,
Please,